Canda kugosora da. Komera na amakuru zawe na. Mbese uragosora ubuki? Ca mwa mwihorere. Bambwiye ngo kiriya kirimarima cyane ngo buranga ubwenge bwacyo bwaratokowe. Ngiye kugira ngo ugosore. Yewe. Ngo urabugira bute? Ubu ngiye kugosora nyine ndebe ko cyasubirana ubwenge buzima. Urabufata ubushyire ku ntara ugosore uyungurure. Bambwiye ngo Ase karobye nuko vuba wari wabyumva. Hako rero nawe ubanza uri ikigoryi. Sha. Ikigoryi se? Urumva ufite ubwenge Ubu ni buke. ubwa mbere mbyumvise. Ugira ubwenge bwawe bwagura. Ah, icyo ukora karori uzanavumbura. Biki? Ukwiye kuvuga ngo ubwenge barabugosora. None se bambwiye ngo ubwenge bw'umwanjye bwaratokowe. None ngiye kubugosora. Numvaga ntabwo None ngo aribyo. nzavumbura. Ubwo se aho hantu ibintu birenze. Ni ubwa mbere ibyo byumvishe. Ase wowe kuva ubayeho uvugishije ukuri, si ubwa mbere, ahubwo umuntu yakubeshya. Maze rero shahu ubanza ufite ubwenge buke. Ugira uzabwagure. Ubuki na karongo ngire nte? Ugira uzabwagure ubwo bwenge bwawe ni buke. Bwagure. Ni buke ni impamo. Na umva karo, wintuka ngeze isaha kuko nakurega. Wandega se ubu ndegutse hehe? Oya, Karo. Oya, nyitegereze urebe. Oya Fata karo, reba ku kibuno. Ikibuno Reba kirareba ku itako. kirahagana he? Reba mu gatuza. Ndegutse hehe uri zarega? Warega ahubwo ndumva wataye n'umutwe. Mvayo nkubwiye. Jewe ni umutwe. Wawe utaye pe. Njyewe umutwe Ibintu uri kuvuga wumva numva nkubyize ukuri. Ntabwo byerekeye. Umutwe nari nawutaye Uramutse kare. ngo. None ubu mvuye kuwutoragura dore nguyu ndawikorera. Ntawe ufite ahubwo wibagiwe uwusizeyo. Jewe niyo nsigaye umutwe. Uwusizeyo ndumva ntawe ufite wagumye kuwuta pe. Imana ndakwiya. Jewe umutwe uri kumbeshya nari nawutaye kare ubu mvuye kuwutoragura. Yewe bara. Singu ndawikore. Ntawe uhari, ngaho ugenda uvumbure nzaba numva byaguhiriye. Ndinda abantu nk'aba ngaba. Ubuse ntibazatuma Oya karo, oya, genda uvumbure nzumva umbwira ko bwatokowe. Nakwishwitiye wa macinye wo mama. Nakuretse genda urugendo rwiza. Ndudu.